Umva ngo umva nkubwize ukuri. Tujya gutimbya. Yego, tujya gutimbya umuhaye n'insonzi. Umva, ni amafi. Ni amafi. Amafi. Isozi. Isozi. Uzi nkabura mfasha n'isamaki yewe we. Umva, njyewe niyipana. Umva, reka ndababwire. Umva. Reka ndababwire. Umva, witonde. Twumvikane. Umva. Umva, tubanze twumvikane, muvandimwe, sibyo? Ari ibyiciro bibiri. Tubanze twumvikane. Saka turako. Akasagatimba. Umva, vanamo. Akasagatimba. Vanamo, vanamo, sibyo? Ibintu Ibyiciro ni tugiye bingahe? gukora bibiri. Umva. Ibyiciro ni bingahe? Tugiye gutimbya. Ituro ya mbere iraboneka ni yanje, sibyo? Ibyiciro ni bibiri. Ituro ya mbere iraboneka. Umva ko ibyiciro ari Yanje, bibiri. sibyo? Ituro ya mbere ni iyawe. Iya kabiri ni iyanje. Havamo inzoka ndayijyana, nyama ni nyama ndayijyana. Witonde. Wowe ubizobereyemo, nje ndi umwiga, sibyo? Oya, tugende, twagiye. Jewe ituro ya mbere ni yanjye, iyawe ni yawe. Havamo igikeri ndakirya, havamo inzoka ndayirya. Ako mwana, nanje nyama ni nyama, sibyo? Nawe- Nta kitaribwa, ndabizi. Urumva? Tugende, twagiye, twagiye, turazibona we. Reka turebe niba ino nuza ino cunzu Turongera irajyamo. tuyifure. Iyi supanete ni nziza, uri kubona Ni ko incunzu, ntabwo ari supanete. Ni incunzu. Turazifata. Turazifata, ndabizi. Tugende. Urumva? Tugende nyine, twagiye. Witonde. Tugende. Ah, witonde, manze nkuremo da. Baretse nkuremo. Kuramo vuba. Mwana. Munsi ndarya inyama. Ndarya inyama. Ubu witonde. Cyangwa umva. Ndarya inyama. Neza, supanete neza. Umva, nayiteze neza. Wayiteze neza. Nayiteze neza. Insanzi ya mbere igwamo. Ariko mwana, Tayari. ahantu nzanye, niba hari igiti nabyo bimbwiye. Harari igitazi, harari igitabo. Uri inyama sha, uri inyama. Witonde. Uri inyama se. Tugende tuje guturuka hariya. Muri make ni amarongo. Ni Aya ni amarongo. Ha. Si wumva? Tugende musa. Aya ni amarongo. Ni amarongo. Aha uba watebeje neza, aha njye Umva. waratebeje neza. Yaba inzoka ijyamo ndayirya, yaba igikeri ndakirya. Nyama ni nyama. Nyama ni nyama. Ariko ndagufata. mva Nyama ni nyama. ajya ngo nuza ya mbere ni iyande. Ni yanjye, round ya mbere ni yanjye. Igice cya mbere ni icyawe. Ni icyanjye. Nanjye nidufata bwa kabiri ni Ni ibyanjye. ibyanjye. Ariko mwana, Oya, witonde, wowe ni birambyemo. ibyawe, Wowe birambyemo. Ariko tugenda umunani misonje, insonje Nta ifite ribi. n'ubwanwa wowe. Pfa kuyumva cyane, umva, pfa kuyibona. Ifite n'ubwanwa. Nta ribi. Tugende. Umva. Inyama turayirya, twayirya. Nayibona tu. Iraribwa. Umva. Iraribwa. Ngenda yibona. Iraribwa, turatinda neza sho. Nigutinda neza da. Tinda neza. Inyama. Inyama. Ikiraza cyose da. Kuki yaba inzoka. Ariko igice, umva. Round ya mbere ni Zirimo. yanjye. Zirimo. Zirimo. Uri kunsiga. Oya da, turatinda neza sha, mama yarwana. Ndabizi. Witonde mu mwana, ntabwo ndakwiba da, ntabwo ndakurya akana. Zirimo da. Bizanye nyama sha. Nuke mwanyama, izi nyama ko zitari kuzana? Ariko ni indyankurye. Indyo. Ni indyankurye da. Indyo timbe, ariko mwana kurabona asha. Uri kugira mbyine. Inyama iri kugenda. Agira gutya gutya. Inyama, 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 ndatakukamata wewe. Mimi natafuta. Taifata. Taifata kabisa. Taikwata. Inyama zirimo, ndarya. Ndarya. Ndarya tu, ndarya. Ndarya inyama iri. Itagaruka sho. Inyama iri. Gicumbi. Inyama, inyama yawe, inyama nabangi injyankuri icumbi gutya. Bondo da. Gutya, gutya. Utacika. Itangire hariya higitaga tagenda kinda aho hirya n'amagusha aho hirya, yego. Bena. Nyama, nyama, yego sha, amura. Fata. Amura. Ugize nayibura. Osha, ibintu ntibikira. Iyi round ni iyawe. Iyanje. Dore ngisha. Inyama. Nakabonye akanyama kakandi ukunda. Kazana sha, zana hano sha. Ngira sha, dore ngiki. Irema. Iki ni ikinyamuhugi, ngiya nyama sha. Ataikwata kwegwe. Iyi round ni iyawe sha. Iyi round ni yanje. Nanjye ndi kubonamo za nyama z'ubwoko, harimo inyama nyinshi. Inyama zirimo maguru kwecho. Umva, ngizi. Maguru. Ngiyi nyama, nyama, dore nyama, nyama. Fata. Iyi nayo ni iyawe, iyi nayo ni iyawe. Iyanje. Iyi ni iyawe, iyi ni indi. Iyi ni iyanje. Ni iyawe. Kiri gucika amaguru mwana. Ntabwo iracika amaguru do. Ngiri. Si iyi se? Gifate. Ngiyi, naka ni akawe. Aka naka. Yego gwe, dore inyama. Inyama. Yego gwe, ya ya ya, iyi ni. inyama, iyi ni inyama sha. Tugende, tugende. Iyi ni inyama. Tugende. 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 Iyi ni iyanjye igiye gukurikiraho. Round igiye gukurikirana. Aka ni akawe. Ni nakanjye. Aka ni akawe. Ni round. Akasake. Ni round Umva. yanjye. Umva, witonde, witonde. Atire inyama, inyama. John, Dodo inyama kari itagufasha. kundwanya. Tugende. Ariko witonde, Round witonde, yanjye. witonde. Round yanjye. Jya kuri round. Iwowe nakurya n'ubwanwa. Inzangwa ebyiri ko ari nk'izaruburisha niko inzangwa ebyiri. Ariko nanjye nimba ni witonde, ariko ntayo yajya mu mavuta. Ufite amavuta? Amavuta ndakotsa. Iyo ni iyawe. Yanjye. Tujya muri round Irinde. yawe. Ariko mu mavuta zirimo Ndakurya, ndakurya. Izi zawe zose Zose. zijyane. Zizane. Umva, njyewe nizitazamo umfashe Iyawe neza. ni iyawe. Nanjye mbonemo izanjye. Umva. Nushaka ufate n'igiceri. Yanjye nayibonye. Yanjye nayibonye. Mbona izanjye. Yanjye nayibonye, yanjye nayibonye. Wabonye Nushaka iyawe. ufate Njye n'igiceri. nshaka izanjye none. Izanjye. Ariko ufashe nyinshi, njye nafashe imwe. Ako witonde, kari wowe wanzanye. Njye Wanzanye. wakuzanye. Witonde. Njye wakuzanye, Witonde. mwana. Ariko mfashe Njye nyinshi, ntacyo wantwara. Nushaka ufate n'igiceri. Witonde. Tugende, tugende. Ako mwana unogere neza. Nateze neza. Wateze neza. Nateze, mwana, shumi yangu. None nanjye witonde sha. Nateze. Ngomba gucekinga umenye ko ari njyewe. Turahageze, turahageze. Njyewe. Yawe ariko manza gajyemo menshi ahangaha. Umva, niyo nayibonamo ni izanjye. Nizawe. Za bibiri. Waba wanyibye, mwana. Yaba imwe. Ira undi ngogera neza. Itonde da. Ya neza sha. Wayibonye inyama ya mbere? Itonde. Yagezemo ngiyi. Iriya nyama yo ni iyanjye. Ngiyi, ngiyi. Yeka niyo ava ari ava. Nyama ni Wanjye. nyama, nyama ni nyama, ntacyo. Itonde. Isezerano ni isezerano, muvandimwe. Ih, Yego, iriya ni iyawe ya mbere. Ntari. Ugira aho hirya bwishemo kaba bwishe hano sha, ahangaha. Uretse sha. Sha. Ariko sha. Yewe. Ikinga sha. Izi nyama. Kitacika. Shaka zigishika. Iyanjye nayibonye, tugende sha, terura sha. Terura neza. Ni ubugome bwawe. Hoya. Itonde ta. Ari ubugome. Niyo sancika. Tuziterure. Ariko mwana. Yewe. Ndi Tuziterure. kubona wanyibyera. Naromye ndi kuraba ibyatsi sha. Wazanye Birimo. kuraba. Isimbutse ndi kuyireba. Urukushikisha sha. Shiraho hirya, shiraho hirya. Izi nyama Utancikishiriza zirimo. inyama. Yewe we. Zana inyama zanje sha. Nyama zawe Zana, sha. zana, zana, Bakubaze nyama zawe. Zana, zana. Nyama zawe. Igiza hino ariko. Nta nimwe, nta nimwe. Dore ngiye yagucitse. Oya, oya, oya. Ako mwana uri gutuma inyama zanjye zincika. Ayiwe. Nta nimwe, nta nimwe we, nta nimwe. No. Ntabwo ndi umuhennyi. Uri umuhennyi ahubwo wowe. Oya, Wowe wanzanye. Ngiyi, ngiyi. Turayisangira. Ah, ngiyi, ngiyi. Dore, wayibonye? Ehe. Kera. Ngiyi, ngiyi, ngiyi. Akira. Ngiyi, ngiyi, ngiyi. Ah, yayibonye. Nayibonye, nayibonye. Kibaye 1-1. Ngiyi, ngiyi. Kibaye 1-1. Ngiyi. Nayibonye sha. Nayibonye. Do, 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 do. Iri kunsekera. Na, do, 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 ngiyi. Iri kugupepera. Ndebe, Dore ndebe, nini sha. Dore nini, dore nini. Ndebera. Nyama ni nyama. Aha. Hiyo ni nyama kabisa. Nyama ni nyama. Nyama ni vizuri sana kabisa. Turebe indi. Ndebera sha, ndebera, ndebera, ndebera. Ari umuhenyi. Ariko uri kunyiba. Ni kimwe ku kindi. Nkuyemo imwe, nawe ukuyemo imwe. Ariko hari ukuntu nahita mbona indi sha. Itonde. Nyama sha. Itonde. Nyama sha kosha. Singiyi se. Singiyi. Ngiyi, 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 ngiyi. Zingahe? Ako mwana, aha. Ndanayibona, ndanayibona. Iri hasi. Mwankwepa. Mimi injoka, injoka. Mimi iyo nyama. Ngiyi, ngiyi. Ngize ebyiri. Ngize ebyiri. Ebyiri. Ntunkange. Uranduhije. Umva, ntunkange, ntunkange, ntunkange. Ugize ebyiri. Utibeshe. Nyama ni nyama. Oya. Turagakaranga. Turakaranga. Dore dore. Nindi, nindi, nindi. Nyama ni nyama. Nyama ni nyama. Cyangwa gwe. Fata. Iyi. Yisani, yisani. Eh. Aha. Aha. Ni nindi. Zabonetse. Ngahero. Fata. Zana, Iyi zana, ni zana. gahunda yawe, iyi ni Izi ni komande yawe, izanje. Komande yawe. Zingahe? Itatu. Itatu. Wowe ufite imwe. Imwe sha. Witonde. Ukunyiba. Ako mwana ntunkange. Ukunyiba. Hari Ituri igiye kuzamo niyo yanyu. Ziracyarimo, ndebera ariko ziracyarimo, ndabizi. Oya, ituri igiye kuzana iyanje. Wowe ufashe eshatu Ni nafashe imwe iyawe. gusa. Ni iyanjye. Dusigaje iyo duhuriyemo twese. Witonde. Nundusha turagwana. Eh. Ntabwo naba nakoze. Witonde, witonde, ntabwo uranze ngo nkwemerere. Twagiye. Icitse, icitse, icitse. Ngiyi, ngiyi, ngiyi. Dore itacika, Ngiyi. dore itacika. Ako mwana tu. Tazancika da. Inyama ko igize ashwira. Inyama nk'izi ntabwo nazemerera. Tugende, tugende. Njye ncuye ivi yanjye, wowe warize. Umva, witonde, witonde ngo Witonde se ngo nazimize bunguri. Wazimiza bunguri nyine. Njye nigeze nzimira bunguri. Eh. Niyo nazimiye. Njye se ni ibiki? Iyo ntabwo urayicikana. Iyo yitwa ukayiryaho. Umva, urabizi, izi ni ikindi. Umva mwana, reka ndakubwire. Umva nje ufu yanjye yawe. Umva. Ya baba we. Umva. Umva, ntabwo wayicikana da. Umva sha. Ntabwo wayicikana. Ya baba we. Imana yanjye. Ifi yanjye. Ifi yanjye nyibuze. Yizane. Nyibuze. Nyibuze ifi yanjye. Yizane. Hano hagiye kuba imyambaro y'isa. Ubuze iki? Ifi. Ifi yanjye nyibuze. Umva sha. Reka ndakubwire. Umva. Umva, reka nkubwire. Ushobora ko no kuticwa n'amazi. Wanza. Uricwa n'imigeri n'amangumi yanjye. Umva. Ngomba kuyiga ngende nanjye. Ifi yanjye nyibone. Urumva? Ifi yanjye nyibone. Ifi yawe. Hasi. Twese Nyibone. twaje kuroba. Nyibone. Urumva? Ya baba we, data we, mama nyagatare. Ifi si dore. Wanyijije uyu muntu. Iki? Imana nibigukunda nigutabare hakiri kare. Ntabari. Ngiye kukwica. Nje wanzanye ngo turobe. Basha. Mbabarira rwose. Gerageza, gerageza. Gerageza. Ifi yanjye. Wanzanye ngo turobe.